box to box rero turi kwa gatanu nkuko bisanzwe iteka tuba tugomba kuganira tukareba uburyo kigahunda ziba zifashe kwa gatanu nta bintu byinshi cyane nta panika nyinshi birimo nta mibare myinshi izamo ahubwo tuganira n'aba sportifu tuganira kujya aba sportifu abakoze kuri gahunda ziba zarigenye no muri sport kugira ngo twinjire muri weekend tumeze neza dufite ukuntu turi gutekereza kuri sport irike umeze ute ni so cyane tuda meze neza amaze kumenyera kwambura agapfukamunwa ya ndabona agapfukamunwa ndabasaza ari ikintu cyiza cyane umuntu ntashobora kumenya niba urakaye aya hari n'abantu baniyishamo ndabafite nk'igihangi yajya babita igihanga hari igihe ufite nk'i icyo bita amapengu amapengu ugasanga nyine nawe wagashyizemo nyine nta muntu wapfa kukumenya ukuntu bimeze muri rusange maze kumenyera mbere matwi yarandebye ahatari hano hano ariko ubungubu maze kumenyera kukambara kabisa hari udupfukamunwa rero nkanga kanambaye urakabona kubera ko dukoranye ubuhanga ariko utamamaza kuko ntabwo ntabwo muze kunkurikira ahantu hose mumbona muraza kubona brand nambaye mugende bakuru agapfukamunwa kagakereye ya brand ni brand half time nayo nubwo ya irakenewe akuse wadukoresha tu abantu batugurana batuguranye neza afite mu ndukoresha dupfukamunwa muratugura abantu ibihumbi mwirwa mukurikira website cyangwa murashaka narungurutse murashaka kutumba abantu bameze neza imara mara kwica website dot reka dukore ikimeze nka campaign aho kugira ngo tuzabwire ngo ni mudutere inkunga dukomeze tuzamure brand reka dukore utwo dupfukamunwa mwe mutugure half time muratugura cyane mutugure akora muganga ariko abantu mwene mwese afite amafaranga twe ntabwo twabaca menshi nyangayise kamwe wabaca ngo n'ubundi kangahe kagura 500 kubera ari brand n'iki byose kuba byaba ari ibintu bya karite twareba ariko ntabwo twabaca menshi ariko twaba tugura nk'igihumbi ni bya bibiri pawisha amategeko twihanganisha n'abantu bari rusizi ariko waretse tugakora ikintu bita surprise tugahamagara umukinnyi uri rusizi ya twabikora tukareba ko gahunda zimeze hariya bimeze bite byagenze bite twabonye itangazo rya minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuga ko abanyarwanda bari rusizi na rubavu bagomba gusubira muri lockdown total lockdown cyangwa se stay home reka duhamagare bimeze bite inkuru nziza uri live muri box to box kuri half time kuri YouTube turaguhamagaye kugira ngo tukuganirize tubwire ukuntu gahunda zifashe ukuntu gahunda zimeze bazose kuntunguwe oya nako n'ubundi byitwa surprise half time surprise ni iminota nk'umwe n'umunota umwe gusa ugahita wikomereza gahunda wari urimo biroroshye hanyuma wenda ngenda kuzi tangira wibwira abakurikiye half time kugira ngo nabo bagire uburyo bakumenya kuko ndaza kwerekana mu mafoto n'amashusho ndi umukinnyi ukina ku ruhande mu buryo bw'ubusatsi ko bakanyifashisha mu buryo bw'ubwugarizi amaze imyaka ishyika muri indi mikipe y'espoir ko nashyizemo 2015 nkaba ndi umukinnyi umaze kugira experience muri shampiyona y'u Rwanda bityo nkaba numva neza kuba mfiteho nosi ihagije kuba ntahagira icyo navuga cyangwa nakora muri umupira wacu wo mu Rwanda hanyuma imyaka ine uyimaze muri espoir mbere yaho wari uri he ntabwo ndi kumva neza mbere yo kuza muri espoir donc espoir yagufashe igukuye rero kujya muri espoir nta hantu nari mfite nari mvuye gusa nari nzamuye muri academy nzamuye muri academy rusizi academy ni engineer nyine ya espoir nzamurwa ariko nakitsemo nyine
bidatinze natangiye gukina kugeza n'ubu muri uyu mwaka wa 2019. Bivuze ngo n'ubundi uri umwana waho ngaho Rusizi ku mazi. Ndi umwana waho nazamuye, ni mwana nazamuke ateye nk'abantu b'inyeshi. Akenshi mu Rwanda tubona abakinnyi basinye imyaka ibiri, bivuze ko umaze mine, bivuze ko nawe wasoje amasezerano. Soje amasezerano, ntabwo nasinye imyaka ine cyangwa itanu icyarimwe. Nasinye imyaka ibiri, naje muri phase retour ya 2015. Sinye umwaka umwe n'igice, ibintu harabiri. Bivuze ngo uracyafite amezi atandatu aho ngaho. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu irisiko bivuga Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu bavuga ko Rusizi uturere twa Rusizi ndetse n'umujyi cyane cyane umujyi wa Kamembe ndetse n'akarere ka Rubavu basubiye muri stay home ya indi full cyo bita total lockdown. Mwebwe ku bakinnyi wenda harashize iminsi wenda mukora mu muhanda mukora cross n'iki mubona ngiye bavuze ati musubire mu rugo ibi bihe muraza kubyakira gute nk'aba sportifs ngo Rusizi twabyakiriye nk'uko wenda minisante uri dukanguriza dushobora kuba twakwita ku magara yacu twabyakiriye nk'ibintu byari bisanzwe n'ubundi twari tumaze igihe kinini tuvuye muri lockdown ariko tukaba tuyisubijemo bitewe n'impinduka habayeho mu karere kacu ariko nk'abasiporutifu n'ubusanzwe twakoraga ibijyanye na ambiranse ariko tukayikorera mu nyubako cyangwa mu bipangu by'aho dutuye turabikomeza gusa nibiramuka birangiye niho twasohoka twemerewe ko imyidagaduro yemerwa tubajya no gukora kuri tushite. Hanyuma mu minsi ishize dusoza kugira ngo tugure ko ukomeze gahunda rurimo twabonye Espoir bahagarika amasezerano y'abakinnyi tubona namwe muranditse muvuga ko mutari kubyumva bigeze he babasubije iki donc situation ijyanye n'irahagarara ry'amasezerano imeze gute aho ngaho muri Espoir? Abasore yandikwa twerekana ko twahagarikiwe amasezerano mu buryo butari bwumvikanyweho nk'uko nawe wabibonye habayeho kwandikira komite nyobozi ya ekipe kugira ngo tubashe kuba twaba tubabwiye ko icyo icyemezo bavuze tutagishimiye gusa komite yatubwiye mu buryo butanditse nyuze ku matelefoni cyangwa mu nama yakozwe ikorewe ku mbuga nkoranyambaga ubwabo bemera nk'uko na bimwe byabayeho byabagoye ariko nibiramuka bigenze neza baza kudereza solisiyo kugeza ubu amakuru natwe baduhaye ni uko ukwezi kwa kane bagomba kutuguhemba kugira ngo tubashe kuba twagira ute twakomezanya na wundi mwaka wa shampiyona nta nabitangiye cyangwa ngo habeho kuba baradutereranye. Bivuze ngo mwebwe mwaje kumvikana nabo ko bazaba ukwezi kwa kane cyangwa ni proposition mwabahaye? Ntabwo ari proposition kuko twarabandikiye tubasaba ko bagira nk'icyo batekereza ku mwanzuro bari bafashe kuko nabo barabibonaga ko bigoye ko abakinnyi bashobora kuba bazajya mu gihe cya karantayini bakagira ute bagahura n'ibibazo ariko baravuga ati ubwo twabandikiye ibaruwa yo kuri 15 mata tubamenyesha ko amasezerano ntabwo ahagaritse by'agateganyo reka n'ubundi tubahembe ukwezi kwa kane kose ikindi gihe tugombe tubane nabo turebe niba aribyo twakumvikana dore ko n'amasezerano kuba yarangije bagomba kuzayongeza ni mu rwego rwo kugira ngo tugaruke cyangwa tugarure muri mode nziza tuzagarukane nabo nta kibazo. Hanyuma gira ubutumwa ugenera bagenzi bawe cyangwa se abanyarusizi muri rusange kuko muri ino minsi byagaragaye ko batubahirije amabwiriza yo kwirinda coronavirus batangira kujya hanze y'u Rwanda ni iki gira ubutumwa bagenera kuko buriya
nk'abakinyi cyangwa se abakinyi bamukurikiwe cyane n'abaturage ndetse n'ijambo ushobora kuvuga ishobora kumvikana nubwo akenshi wenda mwema mutabizi wenda mu bifata ko ari ibintu bisanzwe gira ngo utumuje n'abanyarusizi cyane cyane abatuye mu mujyi wa Kamembe ese nabagenda cyane cyane nk'abareka kigira icyo nagenera nk'abasportif muri rusange kuko kigerezo cyatugwire cyane cyane muri aka karere ka Rusizi wenda n'ahandi birashoboka nubwo atari byo twifuza ariko ku basportif ni uko twagabaye kuba twagakwiye kuba turi intangarugero mu rwego rwo kugira ngo dufashe minisante cyangwa n'ubundi buyobozi mu kwereka abandi ko icyemezo cyafashwe kigomba kubahirizwa bityo tukavuga ati niba urwego rushinzwe siporo rutangariza abasiporutifu babo ko kuba bajya mu masiporo ari hanze y'ibitemeranywa na leta ari amakosa nakwiye kuba nabwo abasiporutifu kuba twabyubahiriza muri rusange kugira ngo n'abandi na rubanda rwo hanze rurebeza kugira ngo bubahirize amategeko reka tugushimire cyane Felicien Yego murakoze namwumvise Felicien arakubwira ati ni ukwihangana ati ntabwo tubyitwa ari ibintu twifuzaga ariko ni amakosa yabaye abantu bagomba kwikosora bakareba uko bakongera gukaza ingamba zo kwirinda kugira ngo coronavirus itatwinjiramo hanyuma nyuma y'uko wenda hari total lockdown Rusizi na Rubavu yego Minisiteri ya Siporo yarebye iravuga iti hari imikino igomba kuba ikinwa cyangwa se yatanzwe yemerera ibikorwa bitandukanye bya siporo kuba byakomeza bimwe na bimwe ariko nyine byabindi abantu bitezeho turabivuga ko bitemewe ngo n'umupira w'amaguru ntabwo wemewe imikino nka basketball donc ya mikino yose ituma abantu bakoranaho ya mikino ya contact iyo ntiyemewe ubwo mbese ni golf araza ni tennis amagare ugenda n'imigare gukora imyitozo ugenda n'amaguru donc ni ya mikino yose abantu bakina badakoranyeho iyo ireme ariko igakinwa bashyizemo intera metero yabaye imwe n'igice ni ikiri imwe ubwo bashyizeho metero imwe n'igice bemerewe ko bakora rero abakorera inyuma ya stade amahoro bayizenguruka baremerewe gukorakorera abakora mo imbere muri stade ariko bazenguruka baremerewe gukora ariko bagasigamo ya ntera umukino wo gutwara imodoka fencing kwiruka imikino ngororamubiri simba cricket bashyizemo na cricket ntago irimo cricket nayo yakagombye kujyamo kuko ntabwo abantu babegeranye ariko nabonye isaba ko abantu banyurana mu gucya bagenda cyo kuri cyo kibazo kuko nabonye iyo bari gukora cyo bita bowling iyo bari gukora bowling usubona nk'umukinyi avuye nka hano akajya kuguzana baro hariya bikaba ngombwa ko aca kuri adversaire agenda nibaza ko rero ari ikintu gishobora kuba cyatumye bafungura iyingi barekura cyangwa bemera ko iyingi yakomeza igasohoka hanyuma mu yandi makuru avuga hano mu Rwanda ni uko uwitwa Ndayishimiye Antoine Dominique yongera amasezerano y'imyaka itatu ni umukinnyi mwiza yatugombye kongererwa amasezerano bigendeye no kuri organizing cyangwa no kwibuka ibyo yabakoreye muri champion akazi gakomeye muri champion mu mwaka ushize kuko mu mwaka uyu nguyu wacikirijwe ariko utararangira yaramaze kugira ibitego birindwi birimo na hat-trick yatsinze ari kigali hano barabyibuka yaravuzwe cyane naho abantu bahise bavuga bati n'umusore aramwitondere ni nacyo kintu gishobora kuba cyatumye azamura ibitego aza kugira ikibazo cy'imvune ariko ubu ngubu rero akaba bavuze bati n'ubundi uracyari muto ku myaka 26 dukubitireho imyaka itatu uzarangiza ufite 29 uri no muri gahunda zo gutangira kuvuga uti reka ndebe niba nahindura sitati nyine birumvikana ni umukinnyi ugomba kuprofita ikipe ya polisi kuko ni ikipe nzi neza iri mu makipe akomeye mu gihugu afashe neza abakinnyi mu mwaka wa mbere rero muri polisi yatsinze ibitego 10 umwaka wa kabiri atsinda 11 umwaka ukurikira atsinda 13 uyu mwaka rero yarurangira atsinze ibitego 7
navuga ko yakinye nk'igice cyawo gusa ya yakinye nk'igice cyare ko nk'umukinyi mukuru ugomba guprofita igihe ugomba guprofita igihe kuko abantu benshi bavuga ko gukina umupira no kugenda uprofita uprofita kuri urebye nabi wasaza wasaza nta kintu ntabwo rero wamanuka muri za kipe hanyuma rero yaje icyo gihe muri 2016 kuba yakina sezo 2015-2016 donc yaje bari kuri kwita cyagiye abakinyi kasamaze kugenda hinjiyemo Seninga na Bisenyimana Justin urumva ko Bisenyimana yaramuzi muri Gicumbi yari umukinnyi uvuye muri equipe nationale batarengeje imyaka 2023 araza donc icyo gihe yaravuye muri Gicumbi urumva ko yavuye muri Gicumbi Gicumbi yagezemo avuye muri Muhanga Muhanga yagiyemo avuye kuri muri ya academy ya Kicukiro ya Kayisire Jacques bita Dream Team niyo yazamukiye ariko akaba ari umuntu usanzwe uzi ibi byo gutera amasiporo yatsinze igitego yo mbona igitego ahita kubita icyo bita santush ubwo rero twifuze ntekereza ko yahisemo neza ku ikipe ya polisi imaze kugura abakinnyi bo ku mpande beza bazaza bamuha imipira agashyira ku mutwe agatsinda ibitego byinshi ni igihe cyo gutsinda ibitego uyu mwaka wo tuzatunga uyu mwaka wo nizera ko bizamworera kuko ufite rutanga ibumoso radu iburyo ufite abakinnyi nka Savio ufite abakinnyi nka Marite bizaba ari ibindi bindi kuba barutayizamu bagomba ko nacyo kwitwaza abatazamu abapolisi na index abantu babawoze na ibyo kujya kwisha mu bisheke mu bishimo mu byo mu bunyobwa kwisha ntago ntago uzagera hasi ugafata imipira yose ugatsinda ibitego n'amahirwe rero tumwifuriza amahirwe n'imigisha mu myaka itatu yasinye kizera ko azabikora neza ndetse agafutanya n'abandi bakinnyi bashyashya ikipe ya polisi ikomeje kugenda igura hanyuma Eric mu nyuma yuko Dominique yongera amasezerano mbere yuko yongera amasezerano witwa Ngendahimana Eric wari umaze imyaka itandatu yavuye mahita ajya muri Kiyovu Sport Eric yaravuze ati twarakoze akazi kenshi twarahatanye twarabanye ariko iki gihe kirageze ngo nshakishe numve umwuka wo kumuhindukumeza Eric rero yageze Eric mugenzi wawe bazina wawe yageze muri polisi 2014 imyaka itandatu yariyuzuye yari mu ikipe araza ikintu batazamwibagirwaho ni uko igikombe cy'amahoro rukumbi babitse niwe kapiteni icyo gihe kapiteni Jacques Tuyisenge ariko icyo gitego niwe wagitsinze agitsinze ikipe ya Rayon Sports kuri stade amahoro 2015 ku fura yo ku minota 87 abantu barabyuka bari kuri stade amahoro Kayiranga Baptiste bajya gutera kufura arapfukama azamura ibiganza araramya aravuga ati mana mfasha iki gikombe cy'ikinde Kayiranga yaramanutse ashyira amavi hasi amanika amaboko urumva ni polisi irimo bamoze mbizi irimo abitwa ba Ides Baride Nshuti irimo batwa ba Inosa bavuga ko yatwara igikombe cya shampiyona na polisi yatewe umupira uboneza mu izamu ubwo nicyo kintu bazakomeza kumwibukiraho ko yabahesheje igikombe cy'amahoro ako kantu bazamenya kwibuka ni nacyo cyatumye nyuma yaho bamugira kapiteni ariko mu nyuma y'imyaka itandatu aravuga ati ni ngombwa ko mpindura nkajya kure ku myaka y'30 rero yagiye muri Kiyovu myaka y'30 ari birumvikana agomba gufata ro kwituma akagenda asatira ya myaka nyine yo gusezererega mu kibuga ntabwo babyoroshye kinyo hagati bakora bakora akazi kenshi cyane kazi gakomeye baba bagomba kubyaza umusaruro ni n'umukinnyi ukomeye umuntu nta no gushaka kumenya ko urebye imbaraga akoresha uburyo wenda yafashije polisi uburyo ahatana ntabwo bamwe mu bakinnyi batajya baruka kuvuga ngo iyo abanje mu kibuga ni fini ni 90 biba birangiye arakina mpaka iminota ishize bigaragara ko wenda bituruka mu kuba wenda imyitozo akora yo ku giti cye ashaka gukora imyitozo myinshi biranagaragara hanyuma rero tuvuye kuri polisi reka ibindi twabonye muri polisi ni uko Rayon Sports yabandikiye babwira ko kubatwara rutanga rwose ngo bitakurikije amategeko ntabwo bikurikije amategeko ni ugutegereza tukareba ikizabivamo bazakomeza bagende babikurikirana mu mategeko birumvikana rero kuko rutanga avuga ko mu masezerano yari yasinye ubushize 2019 yari yongera imyaka ibiri baravuga bati rero arababwira ko mu gihe yari yasinye mu kwa karindwi abwira ko nibigeza mu kwa munani atarayabona bagomba gusezera amasezerano bizaba bigaragara ko ari umukinnyi uri free gera mu kwa munani mu kwa cyenda tunategera mu kwa gatandatu mu kwa gatanu mu kwa gatandatu hanyuma atarabona miliyoni ze zirindwi kuko yasinye icyenda icyo gihe bamuha ebyiri hanyuma bigeze ejo bundi aragenda rero siporo ikavuga iti koko nibyo icyo twasinyanye ujya kongera amasezerano nibyo atariko wagomba kutubwira mbere y'igihe nibaza niba umuntu umuhitanye amasezerano ibintu byanditse
urajya kugira ibyanditse byarakunaniye ntekereza ko bagiye mu mategeko Rayon Sports niyo yahahombera kuko niho umuntu mwaravuganye ibyanditse ntubyubahirize uzubahiriza ibyo mu magambo koko Rayon Sports ntekereza ko igiye mu mategeko yabayitegeka kubanzikishyura amafaranga ariko na Rutanga nayo ariko rutanga nta kibazo afite uko mbyumva niba akoreye sport nta kibazo afite ari mu nyungu isoko byagenda kose azabona amafaranga azabona amafaranga agomba kubona amafaranga yo muri Rayon Sports agomba kuyabona kuko yarakinye nuzirarangira ahubwo niyo amasezerano ari cyavuga ko naramuka agiye hari icyo azasigira Rayon Sports ahangwa nagomba gukurikiza ariko ntacyo kuko ntayo close ntabwo rutanga yivuga kandi kuko niba Rayon Sports yaragomba kumuha miliyoni 9 ikamuha zirindwi ikamuha ebyiri agasigara zirindwi akabakinira umwaka wose ubwo bamugomba nk'indi mwe n'igice zikaba eshatu n'igice nabo bagatwara eshatu n'igice zisigaye z'undi mwaka yego nabyo birashoboka ahubwo Rayon Sports igomba donc barasaba ngo bicarane baganire hano bagabo kuko twari turi kuri miliyoni zirindwi ukaba ugiye umwaka udashize wenda ngo riba ari ideni wenda ry'imyaka ibiri tubigenze bityo ese dufate igice tuguhe igice n'ubundi ubwo turakongera imwe n'igice bigaragare ko nyine ari amasezerano yari y'umwaka umwe ikindi gice ni iki gisigaye tugishake mu ndi mu byoroshye ni imibare yoroshye keretse abantu bananiwe kwicara birahura nyine n'ikibazo cy'ubushobozi Rayon Sports ifite nyine no kureba n'imishahara yabagombaga kumuha nayo n'ibindi byiyongeraho bazakomeza kugana nyine bakareba uburyo babikemura bitarinze bigera bitatuguye mu matwi cyane noneho bandi bahindura amakipe nibo bita Nzitonda Eric wakinaga muri Gigeri kapiteni wa Gicumbi yagiye muri Gasogi irimo imaze kugura abakinnyi babiri bane babiri rero yasinyishije babiri n'uwitwa Hakim Bugingo yakuye muri Rwamagana City akina kuri gatatu no kuri 11 hanyuma uyu Nzitonda ashobora gukina imirimo y'abataka agakina no ku muhande impande z'ikibuga nawe yavuye mu kipe y'icumi hanyuma uwo mu gihe bidahindutse nyine ikipe y'icumi zawe nyine mu cyiciro cya kabiri ariko ubwo ni amahirwe meza ni amahirwe aho yabiri hose Gicumbi nishaka ibiri mu cyiciro cya mbere ariko nzitonda nuko nziko yamaze gutera intambwe nziza yo kujya mu ikipe ya Gasogi United hanyuma ubwo aje asangamo Iradukunda Bertrand yego aje asangamo uwitwa Beya Herve wavuye muri Congo yego ngo myugaruka urijyana cyane ngo ukinishe ndamuzi ngewe namubonye agundagura na bashuti Innocent na Biramahira Bedi muri Under 23 bakina na Congo narayirebye ni umudefenseri mwiza kabisa naramubonye iburyo izere ko Gasogi se nta uzakunda umwaka utaha w'imikino Gasogi uriya mudefenseri bazanye ni ikintu cyiza kuko bari basanzwe ubundi bakufite Gi na Aimable ni abakinnyi bakinaga match zose ziri furu hanyuma baba badahari cyangwa bari suspendi ugasanga bahengetsemo umuntu ukabona bazanyemo nka Ngiriyeze bamushyizemo nibaza ko ari effectif yo muri defense ndibaza ko muri Gasogi ubungubu bimeze neza twizere ko uko kwiyubaka kw'amakipe hari icyo bizatanga ku musaruro mwiza muri shampiyona kuko niba Gasogi yaraje umwaka wa mbere ikaba iri mu makipe atinyitse muri shampiyona ikaba yarabashije kubona gaps yari ifite kuko Gasogi ni amakipe yari afite squad ntoya kandi nabo bakakubwira dufite squad nto n'icyatumye batitabira igikombe cy'amahoro baravuga bati dufite abakinnyi bake shampiyona ntituzi imikino izatugendekera bati reka dukoreshe bake dufite hanyuma turebe ko shampiyona twarwana marizuma rero bihita birangira shampiyona itanakomeje baravuga bati rero reka bya ya myanya za gaps twari dufitemo reka tuzuzuze tugende tuzuzuza icyo nemeye nuko kuri gatatu kuri muri defense bongeyemo umuntu kirana cyo nagikunze kuko ni umwanya bari bakeneye abakinnyi benshi barafite babiri gusa kuko bongeyemo undi muntu ndumva nabyo ari sawa bizabafasha gukina ikindi kuri ku icumi cyangwa se nyuma batayizamo kuba bazanye Nzitonda azafanya na Heroni Heroni nawe yakinaga ari umwe nta musimbura ntaki ubona ko nabyo bizongera kugabana ya mikino bikabarinda umunaniro noneho bakajya yitabira amarushanwa yose kimwe mu bintu mbona Gasogi gisigaje kubaka ni mu izamu izamu ariko ifite kwizera kwizera kandi numva bavuga mu makuru atandukanye ngo aragiye ariko aramutse agiye ajya ari ikizamini gikomeye ninajya he ntacyo mvuze tuzagombaga kujya muri Vita umuyobozi wagomba kujyamo Vita Tango 4 aravuga ati yareguye ntakiri umuyobozi wayo kandi ni mita android ni android cyane android ni coach ni coach android ni umutoza android ni umutoza wayo
hanyuma ubwo nyine nuko nguko amakuru abagenda sirikira ariko birashoboka nanone birashoboka kuko umukinyi ntagagira agent umwe ndabizi kimwe niko ushaka kubona Bertrand Gasogisi mugurisha muri APE nabyo birashoboka kuko twarabibonye nkuko transfer ya Jabel yagenze na amasaha make sugira rine zitashobora gusubira muri APE ni ibintu byumvikana muri police yego kwa masezerano ye na Rayon Sports byamaze kurangira mezi 6 yararangiye gisigaye no kureba se turamugumiza we aratekereza icyo arashaka iki ariko ndumva ngo waperishwa kuba igiye kureza Barenga ku mugabane w'Uburayi Barenga fitina rwose nitara yigendera irimo irashakishwa asejuru kandi sinzi umutoza waje akajya avuga ati zo santire zawe ariko ubu bashakishwa asejuru katumwifite umusubiza hari tunasubuza nano bose bakurikira box to box kabisa tunasubuza cyane abantu mwese mwaye mukumbuye kino kiganiro cyane ariko rero nubwo tuvuga amakuru y'imikino ahantu basubukuriwe imirimo tugomba gusuza kandi bakurikira half time abamotari baradukurikira cyane katubasuze cyane aho muri mwese abamotari bafana amakipe atandukanye wajya wandika muri comment ati mujye muduha amakuru n'ino kipe muyiduhereze umuti turashaka amakuru ya Gicumbi turashaka amakuru avugwa mu ikipe ya AS Kigali mujye mutwandikira mutubwire kiga tumenye tutano dukurikira kugira bakunda zino kipe tuzibandeho mu kiganiro kwe kwibana kuri zazi zikomeye kibona abahungu batavuze kuri Rayon Sports Esport twayivuze ariko ntago dushaka kongera kuyivuga amakuru menshi Esport reka tube tiretse nta makuru menshi ubu ngubu ahari ubu ngubu twaganiriye na n'umusore guturuka mu kipe Esport atubwiye kuri Rusizi bimeze atubwiye kuri ibintu bimeze n'ubwo tutagera hose iri Rusizi tuvuyeyo muri rusange andi makuru ni ugusura urubuga rwa halftime.rwa mugasoma amakuru yose twagiye twandika mukareba video kuri halftime YouTube channel Ama kudaha comment wewe ati butamuzadahamagara uyu mukinyi n'uyu twumve nuko avuga. Kuko menshi ntago bamuza amajwi yawe. Katubwira ati n'ubita tuhamagara hano live. Tushaka na interview ye tukayibazanira. Na ubundi ku mugabane w'Uburayi makuru avugwa ni transfer gusa. Transfer ziraho. N'abakinyi barimo barashakishwa Asmar Dembele, Alcantara, Thiago Alcantara na Nascimento wo muri Bayern Munich yatangiye imyitozo. Nyuma yo gukira uwitwa Gonzalo Igwe. Muri Juventus abafana bavuze bati eh nuko sigaye ngana. Bamubonye babona inda babona agatuza babona amatako baravuga ati se musaza ndaba ndikoza amabara baravuga ati ntabwo byoroshye abitwa basaro ni ngeza amakipe nka Chelsea ariko bashaka birumvikana Werner nawe yageze muri Chelsea tayari ninjoro agiye kubona kubona ikipe Lampard ameze nabi Lampard ako numba harimo n'abakinnyi arimo aragenda asezerera abwira ngo bigendere nawe Mauricio Jumbo na wabiriya numva bamushakisha cyane ushaka kumutwara ngo bashaka ya uriya musore rero timu bamushakisha gara amakipe menshi na za Manchester Liverpool Manchester bazagiye mu biganiro nawe ariko nyine Frank Lampard abereka aho abera mubi Sancho Sancho we Man U yavuze ati nkakuyamye twica tukaganira tukaganira tukabishyira hasi bikarangira tumwifuza tukakiba tukatwara n'umusore hanyuma witwa Igalo Odion Igalo wa Manchester United yavuze ati jyewe nkina mu Bushinwa ntabwo nazaga muri equipe nationale ati kubera ko nari ndi hantu kure ariko ahongereye ati impamvu nazaga nuko nari ahantu kure ni iki no kuza ni no kwitabira ni iki ati ariko noneho ndi hafi ati kandi burya ikikurimo cyangwa se icyo washobora gukorera igihugu cyawe yabigoye ko bavuga ngo ndayamanitse ukigishoboye icyo kintu ubwo niho yavuze ati none ubu ndahari ati ngomba gukina mu ikipe ya Manchester United nyuma rero ko intizanye bayongereye izagera muri kwa mbere 2021 na kabiri ni imyaka numvise igera muri ine bamwe ni umwaka aza kuvuga ngo yaje mu kwa mbere baravuga bati rero nta kundi reka tuturiye ariko baravuga bati 2022 azakomeza gukina azabakina indi sezo barebe niba koko yakomeza gutanga umusaruro yaramaze kubatsindira itego biri mu mikino 8 ni umukinnyi ufite mu mikino cya kabiri cy'imikino yari yamaze gutsinda ati kuba tudafite Marcus Rashford utaragaruka neza reka tuba dufashe uyu mu gihe Rashford azaba akisuganya azaba dukoresha uyu nguyu noneho naza bafatanye turebe ko bakomeza kuba Manchester United hanyuma ni mu gihe gikomeje ko shampiyona zizasubukurwa ku itariki 11 La Liga 17 Premier League shampiyona rero ya Bundesliga nayo irakomeje muri no shampiyona mu mpera z'icyumweru ikipe zaza kuba zikomeza kwesurana nk'ibisanzwe ariko abakurikirana hafi umupira w'amaguru baravuga bati Bayern
ntagikiri ku mwanya wo gushaka igikombe ahubwo n'ukumenyereza abakinnyi n'uko ari imyitozo muri rusange itegereje ko gahunda zirangira iminsi ikarangira ubundi ikagukana igikombe yo iri muri gahunda yo kumenyereza abakinnyi uko ari imyitozo ya Champions League bitegura amarushanwa ari imbere naho ubundi igikombe bavuga ko cyarangiye kuko amakipe isigaje cyamaze kugenda Nusanyira ngo ayo makuru Sudan numva ko twabwira bati kabisa mwakoze kuri ndabona na kindi kadushimira no bose babadukurikiye kuko half time amakuru yandika ku rubuga cyane bazajya bagiye kumeza kugenda badukurikira wewe ugare subscribe nimba utarayikora uko mujye muri comment utubwire tuti wenda makuru mwaduhaye twakiriye gutya dukeneye kanaka ibintu nk'ibyo nurangiza kandi ku nzogera kugira ngo amakuru tuzagucira ariko kuri website hari akantu nabonyeho ngo niba ari newsletter ushobora kugenda ugashyiramo email yawe amakuru twanditse agahita kugeraho ya rero twanditse akahita uyabona kuri email direct nta bintu byo kujya kwirwa ujya handitse newsletter kuzana email yawe ukajya ubona na notification yayo biragufasha cyane kugira ngo uhore uri update uri update uhore ku isonga ry'abafite amakuru mazima mwa mwateguye n'inzobere zitandukanye bamenye abantu bamenyereye ibintu by'imikino cyane sudah hari kindi wakongeraho Chandoma ntacyo ubwo nifuriza abantu kugira weekend nziza ariko umuntu acungane n'amasaha kuko ushobora kurenza saa 3 bakagufunga stade zirafunguye stade hano ruguru duri stade twetwa turi kuri stade leta twicaye kugira ngo wenda ngo mikino ngo turikore ikiganiro wenda ngo twicaye ngahani inyuma y'inzu stade ngiyi stade regional kuri stade Nyamirambo polisi iri kuzana abo bantu bari bashyiramo reka no mbibiri bantu bari gukoresha kwa stade ubundi bakoreshaga staff van ya polisi y'igihugu none bazanye kwa stade No, but I'm going to go to the house. Kumeza kubagezaho